Ubwo buzima nahuye nabwo nabonaga afite umukecuru wenyine nabwo nza gushaka imibereho ndeka umurimo w'Imana nkajya njya gusenga ku cyumweru cyangwa nkajya mu misa ya mu gitondo bakora imirimo impa amafaranga ariko ntabwo Imana yashakaga ko nkorera amafaranga umurimo wanjye ni uwo gukorera Imana niko nahamagawe Imana itarampa akazi nta wundi ushobora kukampa kuko ntabwo ishobora kubyemera none Imana yakubujije gukora yambujije gukora yambwiye ko njye gukorera amafaranga akazi kampemba ku kwezi yanca amaboko ubu ngubu nta nzu mfite irambwira ngo njye ngenda nyikorere bitewe n'aho yanyohereje ikambwira ngo aho uzira ugeze uzarara nijye Imana yohereje muri Minaroke cyagera babaha ibishyimbo bitashyaga n'ifu irambwira ngo njye n'imbwire minisita ntabwo ntinya kubivuga kuko nawe arabizi ubu yarirukamo shaka Anastase ndabibwiye arambwira ngo ni bukeya ngo ntabyo yatanga mbwira minisita ngo uruta bitanga Imana izakwirukana igihe ntabwo ndasaza igihe Imana izayitangira nibwo nzakora ubu nimuhahe mushyire ibyo guteka mu rugo muzavamo amazi menshi mushyire mu rugo nyuma yaho murasubira muri guma mu rugo umuntu utaravomye umuntu utarahashye umuntu utarimo gusenga uraje wicwa n'inzara n'inyota muri guma mu rugo nta muntu n'umwe uzemererwa gusohoka uhereye mu buyobozi aho hose uzashyiraho ingufuri kugera kuri butike nta muntu n'umwe uzaba wemerewe gusohoka iya kabiri narayivuze n'iyi ya gatatu ndayivuze iya gatatu se iba ubu ngubu igiye kuza iriya byari ikimenyetso cyo kubereka ko hari guma mu rugo ikomeye izanze rirajeho ubu ngubu turimo ibyo ntaho bihuriye ingamba zifatwe neza imana abaye yarabakingiye muntu uzarenga urugi noneho bazagufatira igiti muri kubitwa kabiri ntuzavuga ngo inzara irakwishe imana yabwiye guhaha hakiri kare ibambwira gusenga mu gakiranuka twahuye na wa mumama uyu mumama afite amateka akomeye abanza yatwibwire ku barimo gukurikirana na Big Town TV turahita tumumenya mu kanya gatoya mama witwa nde witwa Ayinkamiye Monique mvuka ku Gikongoro mu karere ka Nyamagabe paruwasi ya Cyanika ni umwana w'imfubyi narireze kuva mu bwana natangiye kwibana muri 1995 ndirera nijye jyenyine n'umukecuru wanjye ubarizwa ku Gikongoro narireze ariko narataye umurimo w'imana biba ngombwa ko imana yaje kongera irafata imbwira ko nta kazi nemerewe kampemba amafaranga nagomba kuyikorera ntacyo ndebyeho igihe cyarageze rero nteze umujura nikorera nkanyambura isakoshi harimo amafaranga n'ibindi itaraguteza umujura yaranteze mu muhanda aho ngaho tuza kuyakomereza imana ngo ntabwo yakwemerewe gukora akazi ntaguhemba amafaranga kubera iki yambwiraga ko ngomba kuyikorera ntacyo ndebyeho ikambwira ko ngomba gukora umurimo wayo umukozi w'imana ibyo ngibyo yarakubwiye hehe y'ubwayo yabanje kuntumaho abakozi b'imana imbwira ko nataye umurimo wayo ngomba kuwusubiramo wari wawutaye gute nigeze gukora umurimo w'imana agenda mu katolike chapelle karembure nahereye mu bakarisomatike mbe musaveri mbe muregio ndaririmba mu kiliziya ntoza abana kubyina ndasoma ndahereza ku bwo buzima nahuye nabwo nabonaga afite umukecuru wenyine nabwo nza gushaka imibereho ndeka umurimo w'imana nkajya njya gusenga ku cyumweru cyangwa nkajya mu misa ya mu gitondo bakora imirimo impa amafaranga ariko ntabwo imana yashakaga ko nkorera amafaranga njye nza kuguma nshaka amafaranga ariko iza gusanga atari byo ndayinanira ngo ngumya gukora mpembwa iransanga igumye inkumaho abakozi bayo ngo ngomba gukorera imana njye mvumva bidashoboka kubw'imibereho nabonaga ntuze n'umukecuru wanjye turi babiri gusa ariko iza kunteza umujura imana aho kuguhomba yaguhombya inteza umujura nyambura isakoshi n'imwe amafaranga n'ibindi nyura mu kibazo abayobozi baramfashije imana yaguteza umujura yanteje umujura arantigaraniga gute wabimenye gute ko ari imana yaguteza umujura yari yarabimbwiye ko nintayikorera izampombya nyuma yaho rero ko ibyo bibazo biba yambwiye ko ariyo yabikoze kugira ngo undi nyigarukire inteza ubukene inteza no kubura inshuti naje kujya mu murimo w'imana
wabimenye gute ko uyu mujura yari yoherejwe n'Imana? Imana yo yaransanze irabimbwira. Yarabikubwiye? Yimbwira ko nta kazi nemereye kampemba umushahara. Yagusanze hehe, yabikubwiye gute, ijwi ryayo rimeze gute? Yo yaransanze ndi umukatolike, jya bisanga mu iyerekwa. Ehe. Iyo nsanze rero impa mesaje bitewe n'icyo ishaka kubwira umuntu ikantuma. Hari ingero zifatika, hari aho nagiye nzitanga, izo mesaje zarasohoye. Turaza kuhagera mu kanya gatoya. Uyu mujura noneho yakwibye gute? Yakwibye amafaranga isakoshi agaciro kari 150, anyambura isakoshi araniga nteragura ibyuma, hose byaragaragaye, harimo na telefoni yari ihenze. Polisi irantabara arabacika. Byabereye hariya inyuma y'umujeko, bantaye mu gihuru kiri hari inyuma yaho aho umujeko yakorewe munsi y'Inyange. Yarabacitse ariko barambwira ati tuzamufata. Kimwe cyangwa ari tarasenga, twaje gukurikira nyuma y'amezi abiri tumufata na telefoni yanjye, bamuhaga make yanga kuyitanga, simukada bazijugunya guma ayikoresha. Nyuma yaho rero nagiye mu manza ndazitsinda, n'imitungo ye turayifata. Hanyuma ariko Imana imbwira ko ari izaruburana, ibyo byose ndabihagarika, imbwira ko ngomba kuyikorera. Umurimo wanjye ndi umukozi w'Imana, nta kandi kazi nemereye kampemba. So ubu ngubu uravuga ngo nta kandi kazi wemerewe gukora, ubonye akazi kaguhemba amafaranga menshi ya gutunga ukabaho neza wowe n'umuryango wawe cyangwa n'abawe, ntabwo wagakora? Ntabwo bishoboka. Kubera iki? Umurimo wanjye ni uwo gukorera Imana, niko nahamagawe. Imana itarampa akazi nta wundi ushobora kukampa, kuko ntabwo ishobora kubyemera. Ushobora no kujya kugasaba, Imana yakubujije wagereyo ntibikunde. None Imana yakubujije gukora? Yambujije gukora, yambwiye ko ngiye gukorera amafaranga akazi kampemba ku kwezi, yanca amaboko. Hey. Imbwira ko ngiye nzayikorera ntacyo ndebyeho igihe kizagera ikampemba. Ndi mu murimo wayo. None Imana ikorera gute? Impa mesaje irasanga mu iyerekwa ikantuma, bitewe n'umuntu ishaka guha ubutumwa bwayo cyangwa n'ahandi hantu runaka. Utuye hehe mama? Ubu ngubu ntanze mfite, irambwira ngo ngenda nyikorere, bitewe n'aho yanyohereje ikambwira ngo aho uzira ugeze uzararaho. Nibanga kugucumbikira n'igihe bazaba banze gucumbikira, njyewe iranyobora. Ushobora no kunyobora iwawe nkaza nkarara iwawe, wanyirukana nkakwihorera ngakomeza, unyobora ahandi njye igihe kizagera. Noneho uzaguma muri ubwo buzima bwo kugenda wishakisha? Ubuzima bwo kugenda naje kugira ikibazo cyo kuba ngiye gukorera Imana nta mafaranga afite. Abayobozi bose bari bazi icyo kibazo cyambayeho, baza kwiyemeza gushaka kundihira ngo bazampe inzu. Ikibazo kinyura mu nzego zose barabimenya, hanyuma biba ngombwa ko hari ibyangombwa basabye ndabishaka. Umugitifu wari igahanga wari uhari bwa mbere atari uriho, hari igihe yanyimuye aho nari ndi bashakaga kuhubaka. Nari maze iminsi ndara hanze n'ibintu, baransohoye Imana irambwira ngo inzu bashatse sinyijyamo ndaguma hanze. Naharaye icyumweru kirenga n'ibintu ndara hanze. Nyuma yayikoresha gitifu y'umurenge wari uhari mbere y'uyu, irambwira ngo anyimure. Ndabwira ko niwanyimurira mu nzu Imana yambujije ntazajyamo, ndababwira ngo muzashaka iyindi. Banjyanye nsanga ni ya yindi, ntabwo nayirayemo. Namaze iminsi ibiri ncumbika. Nyuma abayobozi barambwira bati shaka iyindi. Uwo muntu abarishe ukwezi kumwe ndagenda ninjira mu yindi nzu. Imana irambwira ngo nibariho iyindi nzu nibatayiriha uzajya kuba mu buyobozi. Naragendara ku kagari n'ibintu. Irambwira ngo ndahaguma. Nahagiye polisi ibizi, abayobozi bose barabizi, naraharaye. Biza kuba ngombwa ko mu byangombwa nashakaga kugira ngo bampe inzu, umuyobozi yaritanditseho mu gitifu witwa Rutebuka w'Igahanga aravuga ngo abakozi b'Imana twabaye abasazi, njye nahamagaye ndi umukatolike, nzagende padera nk'inzu cyangwa iyo Imana twakurikiye izashakiraho kuba. Ikibazo cyari kizwi na ba meya za minisiteri na polisi yari kizi, baravuga ati tuzaba tukurihira nyuma tuzaguha inzu. Rutebuka yanga kunsinyira akigera mu murenge wa Gahanga. Amaze iminsi itatu nta nubwo yaranze. Abayobozi basubizayo buri gihe ngo nasinyize impapuro bazandihire hanyuma bazampe inzu, arabyanga ndamwihorera. Hanyuma impapuro ibyo byose biri ku karere, dosiye zose zirahari,
na mituweli niwe wairi haka. Nima yaho, rutubu kawadu miyamu gira tamafaranga na haka vangu ufuka ya wawe, tagawu mirengimuri hira, turashaka ko tubyikore. Za ministeri fite mesaje za muri telefone. Bahora bavumagara ati umuyobozi ntabwo arariha cyangwa se nize mpapuro arabyanga. Nyuma baramubwira ati noneho muri hire nk'umurenge. Yashatse kundihira arari ukwezi kumwe ageze hagati ati ntabwo namurihira habura iminsi itatu ngo uko kwezi kurangire. Yohereza impapuro ku kagari. Nta masezerano twari twagiranye yari yagiranye na nyirinzu nk'umurenge. Byaba ngombwa yuko ukwezi gushira za mpapuro narazisinye ndavuga nti nta bushobozi bundi ufite ndi umukozi w'imana aho izandaza nzararaho ibyo byemera ko bibaho hanyuma ndavuga ngo nimutandihira nta kibazo ngo imana ifite uko izabigenza nyuma yaho rero kwa kwezi kwarashize haza kwinjiramo ukundi ndi muri ya nzu nyiri nzu yampaye kiriyaje y'iminsi 15 ndavuga rero inzu n'umurenge wayisabye uzajya n'ingore gitifu niyo mwagiranye amasezerano nk'iyo kode azaza nk'ipiriyave y'ubuyobozi icyo amategeko ateganya avuga yuko inzu izo akazafashwa n'ubuyobozi bw'akarere cyangwa umurenge nibo baza gusaba ya nzu bagatanga iminsi ya wa muntu akavamo cyangwa bakamujyana ahandi ntabwo ariko byakurikijwe irindi tegeko rivuga ko nta muturage wemere kujya mu nzu y'umuntu irasohora ibintu atari kumwe n'abayobozi hari icyo amategeko ateganya hagati aho ntabwo ariko byakurikijwe bigaragara ko bakomeje kugushakira inzu ukanga kujyamo inzu iyo bashatse nta inzu bigeze banshakira iya mbere yarishwe na nyiri inzu ukwezi kumwe nayambwira ko inzu bazayishaka bakazabandira bakazamba inzu ya leta y'ubuntu ntayo bampaye kubera uwo mugitifu witanditse none ni iki gituma ugenda umangamanga ahantu hose udafite impamvu mangamanga imana inkoresha imbwira ko adresa naho i Kigali ngomba kuyikorera niyo nyobora ndaraho yanyeretse ntabwo ari ukwigomeka kuko iyateremye niyo tuyobora none nyiri joro yaza kurara hehe ubu ngiye gutanga mesaje muri Karembure mvuye Kabeza uvuye Kabeza n'amaguru n'amaguru no ku karere imana kuyikorera ntabwo yitwaza iyo wakubwiye ngo uragenda n'amaguru ugenda n'amaguru iyo waguhaye itike urateka none Kabeza uvuye gukora iki mvuye gutanga mesaje niho naraye kwande ku muntu w'umuturage njyana aho ushaka waraye ku muturage wa Kabeza aho najyanye mesaje kuko bwari bwiye uwo muntu wari muzi ntabwo nari muzi wamumenye gute se inyereka iyo ubwaye inyereka urugo inyereka inzu nka aderese ibintu byose gute kwereka gute ushobora kunyereka nk'iwawe imana irebera hose icyarimwe naho wayibeshye ushobora kubikora kuri televiziyo ariko ikanyereka mu rugo rwawe ntarahagera n'umunsi n'umwe ikanyereka n'inzu ikanyereka n'umudamu wawe n'abana n'imibereho mubayeho ibintu byose irabizi n'aha ngaho wagiye kurara nijoro aho Kabeza yakweretse gute yarahanyeretse irasanga imana irebera hose icyarimwe iyo ushaka kunyereka inyereka inzu inyereka akayira impa aderese zose zifatika imana irabazi izi ni amazina yanyu izi ni imikorere izi ni aho mutaha n'ibyo mukorera abizi iyo ushaka rero kudutuma idutuma itweretse ntabwo yanyereka iki gipangu inyereka iyi kaburimbo ngo nyoberwe aho ngiye kuko iranyobora aho Kabeza wagiyeyo gute wakoze iki uwo mudamu najyaga muha mesaje hanyuma rero ndamubwira nti hari igihe baba bashaka ko tubasobanurira ndamubwira nti ngiye kuza iwawe narindi mu murimo w'imana hahandi hepfo y'iwanyu hanyuma ngusobanurire mesaje mba natanze ubwo niho naraye barabizi ko nabo hari mesaje nabahaye zirasohora ubwo abagira ngo adusobanuze iyo mesaje wa uvuye gutanga Kabeza ni iyihe yari imeze gute nabo bayakiriye gute mesaje ntabwo ari ubwa mbere mba nzitanze mesaje narazitanze no mu buyobozi narazitanze mu karere narazitanze ahantu hatandukanye iya Kabeza yari imeze gute oya mesaje ni umuntu ku giti cye ikumvumyeho uri umupapa intumye kuri wowe wenyine ntabwo umudamu wagomba kumenya ubutumwa bwawe intumye ku mudamu wawe
ntago nemereye kuguha message y'umudamu wawe kerekare ya rusange noneho uyu munsi urarara hehe uyu munsi ye gutanga message karembure ndongera ndigikunda kwande karembure ntago wamaze n'ubuyazi wewe njyewe hari igihe yambwira hamwe igihe nyereka adresse zose n'ibyo bakora ndabamenya so ikubwira amazina utaramenya niwe muntu ugiye kureba hari n'igihe itakubwira amazina hari n'igihe umukuzana ikamukwereka ukabona uravuza hari n'igihe ikwereka niba utazi hanyuma ukamushyira mesaje iguha mesaje bikurikije n'icyo ishaka y'ubwayo niwe gutumyeho gusenga ubwo ni ugusenga niwe gutumyeho ko hari ikizaguha ubwo nyine ni ikizaguha ubu ngubu ubonye inzu waturamo ugatuza ukareka kugenda umangamanga ntabwo wayibamo inzu nayibamo wayibamo Imana sinagwa ko Imana yawe gutuma buri munsi nagwa kubaza ngo kubeye iki waraye mu nzu kandi ugomba kuyikorera ukajya mu mihanda Imana icyo gihe ni ukuvuga ngo biriya bintu byanjye basohoye igihe cyarageze ibintu barabisohora biguma hanze iyo nafite inzu mba narabijyanye amezi nk'atatu cyangwa narashize polisi yaraje irabifotora n'abayobozi batandukanye basanga ko ku kibazo cyabaye nabwiraga polisi bakavuga ati nta muturage wajya mu nzu y'umuntu ngo abisohore nta n'umuyobozi uhari kandi yemewe gusohora ibintu ntabwo mu gitifu yari uri umuntu ukwezi kumwe ibyo ntabwo bibaho byarabaye rero ibintu byarapfuye byaguye aho hanze maze ayo mezi yose nta kintu ngira ese imana ivuga ko ijya igutuma niyihe niyihe imana iba imeze gute habaho imana imwe rukumbi kandi imana dusenga twese ni imwe kandi ijya gutora itora umuntu utarebye amarangamutima nta marangamutima igira ntireba aho uvuka ntireba amadini iyo ikwishimiye ikareba imikorere ireba mu misengere mu mitangire ya serivisi no mu gufasha iyo ikwishimiye irakugabira ikaguha impano kandi uko ukuyoboye niko ukora ishobora kuguhamagara ikakubwira ngo uzajya ukora umurimo wo gukora kuri televiziyo hanyuma nurangiza ujye gusenga icyo gihe niwe ukuyobora niwe ukubwira ngo urakora nta kazi urebyeho urayikurikira nta kandi kazi urebyeho waba urara irabyemera wagenda n'amaguru irabyemera iyo mana imeze gute imana ni imana imwe rukumbi ni imana yera baravuga gutyo ariko imana wayisobanuye gute ni imana ishoboye byose ni imana itabera ni imana itagira amarangamutima ni imana y'indahemuka ni imana irebera hose icyarimwe ni imana rubasha ni imana ihindura ibyanze guhindura imaze kugutuma kangahe ndagira ngo mbabwire igihe natangiriye umwaka ushize wose nawukoze nyikorera icya mbere ngiye kubabwira abanyarwanda bose barabyumvise ni igihe imana yatumye muri minaroke cya gihe babaha ibishyimbo bitashyaga n'ifu yarambwiye ndagira ngo mbanze mbwire abayobozi batanga serivisi mbi ko bagomba gukiranuka mu murimo bakora nigeye imana yohereje muri minaroke cya gihe babaha ibishyimbo bitashyaga n'ifu irambwira ngo ngende mbwire minisita ntabwo ntinya kubivuga kuko nawe arabizi ubu yarirukanywe shaka anastase njyewe namushyiriye mesaje ye imana irambwira ngo nimubwire agaburire abanyarwanda kuki atagabura ibintu byose biva muri minaroke bikamanuka bikagera ku midugudu abanyarwanda bari bashonje mbimubwiye arambwira ngo ni bukeya ngo ntabyo yatanga akandi abantu bari bashonje bari muri guma mu rugo ndamubwira ngo niutaaga twamuranye kuri telefone hari na timu yabo yo gufasha aho binyura mu babisinyira nabo narababwiye mbwira minisita ngo niutabitanga imana izakwirukana ubu yaratashye ibindi ugeze gukora bikabaho ni bihe ibindi naje gukora bikabaho ubushize nabwiye abantu ntiguma mu rugo iraje iyi ya kabiri ndababwira ni kuri 18 kwiga ntago uhari abantu ntabwo bizi ubajije n'abayobozi b'akagari ka karembure bakubwira ati koko ibyo ni ukuri abantu benshi no ku karere barabizi ko njya mbashyira mesaje ntabwo nta mafaranga asaba imana yampamagaye izampemba niba nje kuganira ukampa amafaranga ntabwo nayatora hari iyampamagaye izampemba so ntabwo ujya ufata amafaranga baguhaye abantu ntabwo njya nyafata urya gute unywa gute imana ishobora gukoresha umuntu ijya yemera ko usonza ijya yemera ko ubwirirwa ishobora kwemera ko unaburara ariko iyo ubyitwayemo neza imana irahemba iragabura irambika
itanga byose itanga amazu itanga mu modoka irahemba kandi yahembe n'Imana ikoramo ikirarane n'icyo ukoresha kugira ngo Imana ijye iganira nawe gusa buri munsi itaganira n'abandi cyangwa kurabo igutumaho kubera ikibo itajya kubabwira direct ikagutuma wowe Imana y'ubwayo mu bumana bwayo irihagije ntabwo cererwe inzira niba isomo jyewe ntabwo Imana yakareswa nta nubwo wayiteranya ku muntu ngo bikunde y'ubwayo irirebera yaraturemera tuzi izo amazina yacu n'imikorere yacu iyo ushaka kuguha impano ihera mu mikorere yawe igahera mu misengere mu mitangire ya serivisi utanga mu gusenga no gufasha abarwayi cyangwa gusura cyangwa gufasha ibyo byose bireba y'ubwayo niyo yigenera ikurikije uko yakubonye mumaze kuvugana kangahe niyo mana ni imyaka myinshi uyu mwaka ugiye kuba nk'uwa kabiri muvugana buri munsi buri munsi irantuma nta cyumweru ingira ntaguma mu rugo no muri guma mu rugo buri munsi uvugana niyo mana ijwi ryayo rimeze gute biragusanga wowe utaravuganye nayo ntabwo wamenye uko uvuga ntabwo nawe ugusobanura udasenga ngo ubyumve abasenga harimo abakozi b'imana ushobora kumusenga ariko mu kugusanga kwayo wumva ijwi ushobora kukwereka umuntu ijwi rikakubwira ngo uzamushyiriye mesaje ni urugero ushobora kukubwira ngo genda umubwire asenge muri uko gusenga harimo kumubonana amaso ku maso cyangwa biba bimeze gute mu kukuvugisha kwayo mu bumana bwayo bitewe n'uko yaguhamagaye hari umwuka wagushyizeho ibizi ibone ko wowe ubwawe bitewe n'uko usenga bitewe n'uko ikubwira urabimenya hari abajya batubwira ngo twaravangiye ntabwo twavangiye cyangwa bakatubwira ngo turi abasazi ntabwo turi abasazi nicyo kimwe njye kugarukaho abantu benshi babwiye ibi byose bashaka kuvuga ngo uyu mumama ni umusazi umumama yarasazi ntabwo ujye uhura n'izo ngorane z'abantu bakwita umusazi jyewe ubwa mbere niwe muntu muri karitsiye ubundi imana nyamwana iyo ijya kugukoresha ihera aho utuye jye natangira aho ntuye uwa mbere akambwira ati ese kudashaka amafaranga ukaba utubwira iby'imana bimeze gute ndababwira jyewe umurimo wawe niwo wampaye ngomba kukubwira ibyo nabwiwe hanyuma ibindi kwikosora baratangira bati ntabwo twabyemera harimo n'uwantutse ariko imana iyo utukanye ugatuka umukozi w'imana imana yishakira inzira yishakira igitambo narabwiye abandi barabyumva bagenda babona bisohora kuko ibihamya birahari n'abajura narababwiye bamwe bagiye bafungwa ntabwo njya mvuga ngo iravuze itavuze kuko nanjye umunyafi iyo umukubita abandi nanjye wangeraho ntabwo mpanura mu marangamutima iyo utakunyeretse ngo nkubwire mesaje zawe ntacyo nkubwira ubu butumwa nka abanyarwanda bwo gusenga bagakiranuka nk'urusengero rugiye gufunguka noneho ni imana yafunga isengero izana icyorezo kugira ngo ipime abantu ihereye mu bapasiteri ihereye mu nzego zose kugira ngo irebe abasenga bayubaha by'ukuri isigaze ubutayu ubutayu ni ahantu abantu basengera mu bihuru mu mashyamba ari nayo mpamvu usanga mu gihugu babaye benshi ni ukubera ko hariya ntabwo hajya idini hajya umuntu ku giti cye ushaka imana niba ushaka utagira idini niba ushaka imana niba ushaka amasengesho azaba arengera mu gihe tugiye kwinjiramo kuko imana ije guhemba no guhana iraguhembera aho izagusanga niba uri mu byaha mu busambanyi niba uri mucuruza ugavura aho hose irahageze niba uri mu businzi mukozi w'imana urimo uvuga ngo imana yavuze itavuze mukozi w'imana urimo ujya gusengera abantu ukajya mu biciro bakaguha amafaranga irajiza n'umunyafu cyangwa ngo nibabanze bagutegere na yose yagendaga nta tike tugomba gukorera imana ntacyo turebyeho buri umwe wese uko yahamagaye n'imana yaraguhaye uburirimbyi ntuburirimba izanye umunyafu noneho buri munsi buri joro ugomba kuganira n'imana turaganira buri munsi buri munsi buri munsi irasanga nta munsi wo kuwa mbere ngira nta munsi wo ku cyumweru unangenga hari konje nta uyu munsi iraza kongera kukubwira ahantu irasanga iraza kugutuma ku muntu uri urebeje uyu munsi wajya kurara hehe ngiye kubaza njye karembo ndavuye njye igikoni aho ngiye ngeze ni aho ndi burare muri iyi minsi ntabwo byemewe kugenda amajoro kandi we nta hantu ufite ho kuba mu majoro uragenda gute ntabwo njya ngenda nijoro nanjye amategeko y'u rwanda ndayubaha
kuko niba utubashye abayobozi n'Imana ntiwayuba abayobozi bashyirwaho na leta none ubungubu amasaha yagiye ugiye kujya Karembure Karembure sangapi igikondo urajyaho sangapi ngiye kugenda isaha ntagerera n'abafite abantu batanu nkabwira ubutumwa babiri abona tumweho abandi ndabasigaza njye gikondo aho ndara aho ngera ngeze ndareba ku isaha ndarara aho ngaho so ikwerekana ahantu ugomba kurara irahanyereka niyo nazo wawe ikangura amagendo urare kuri uriya mugabo nkazo kanyirukana nangorane ugiye nazo z'abantu bakakwirukana ahantu wagiye kurara hari igihe ugerayo akakubwira ati inzu ni ntoya ariko ndagira ngo menyeshe ko Imana ije guhemba no guhana ihereye kuri byose niyo Imana yaraguhaye inzu umuntu akaza kugusaba ukamwirukana Imana iraje ibarane inama ikindi niba Imana yaraguhaye ibintu ntugaburire abashonje ukabika imyenda mu mavarisi ntube wakwambika abakene umuntu agasonza nk'uturanye ntube wamugaburira cyangwa mumwambike Imana ije kubarana nawe ese ujya usoma bibiliya ndabisoma ariko ntabwo ndimo nyisoma kubera umurimo nyine mba ngendamo igukoresha uko ishaka ishobora kuguha umurongo wabiri ushyira wa muntu ishobora kukubwira ibyo umubwira iyo ubwawe niyo kugenera ko kuri bibiliya handitswe ngo umuntu kugira ngo azarye abone icyo kurya agomba gukora wowe kubera icyo udashaka gukora imbere y'Imana iguhamagara uko ubishaka umurimo ufite niwo gukorera Imana niyo izangaburira ikoresha ishobora kugutungisha amana ishobora gufata abantu ikabajyana mu ishyamba ukabaye ukaba nta kazi ugira nta n'isafuriya nta n'ijerekani igakoresha umuntu akaba yakuzanira ibyo guteka mu butayu ishobora kugukoresha ukajya urara aho bwije uyikorera kugira ngo urebe kwihangana kwawe uyu munsi wariye mu gitondo nariye hehe gute uwo muntu narayeho yampaye amafaranga agiye resitora nariye iri joro yaza kurya ndariraho nagiye nisanga bariye ejo nzamufata amafaranga njye muri resitora ninyaburanza yabwirira ariko ntibuzambuza gukorera imana imbere y'imana nta rwitwazo ni mukore uko mwahamagara usibye imana kuza kuri wewe ikagutuma hari ukuntu mujye muganira nawe ukayibaza ibibazo ndabiyibaza kandi ndabizi ko izabisubiza ndi umukobwa ushima yesu narayitegereje ngo ndi umukobwa ushima imana nuko iyo mbayeho ni ukubera imana ntabwo tubayeho ku mugambi w'abantu ahubwo tubayeho ku mugambi w'imana abakozi b'imana irakuyobora ikagukoresha uko ibyumva ariko igihe kiragera ikaguhemba nanjye nategereje imana abashobora kugufata ukundi bakavuga ngo mama warasaze mama urimo kuvuga ngo ubyakira gute ibyo ngibyo irabyakira kuko na yesu ntibamwemeye bamuteraga amabuye nanjye ndabyakira kuko si byo byonyine uretse n'amabuye mu gihe tugiye kwinjiramo n'imijugujugu bazayidutera n'amabuye bizadutera kuko uzagera imbere y'umuntu ashonje agutuka ibitoki byinshi n'ibirenge bafata amabuye hari abatarumva ko guma mu rugo ugiye kuza ariko iraje mu bantu icumi igutumaho bangahe bemera kukumva ibyo yagutumye abantu benshi barabyemera bamwe irabambika abandi irabagaburira abandi yababwiye amazu abandi yababwiye amamodoka niyo ukora bisaba gukiranuka bitewe n'ibyo wabwiye ntabwo umukozi w'imana ari gusohoza niba ukubwiye imodoka yizere bitewe n'uko usenga uyiringire hanyuma ukiranuke niba udasenga ukajya mu byaha ntabwo ya modoka izaza kuko imana yaravuze ngo ntabwo uzafata ibyayo ngo uyigaburire imbwa senga urasenga ugakiranuka ukayitegereza icyaha ni iki icyaha ukubaha icyaha ushobora kuba ujya mu busambanyi ushobora kunywa inzoga ushobora gutuka mugenzi wawe ni ukuvuga ngo ibyaha ni icyaha inzoga ni icyaha imana ntabwo yemera inzoga abantu banywa inzoga niyo mpamvu usanga hari igihe umuntu umubwira ngo reka inzoga umwaka akubwira ati nigere nzigurira kubera ko inzoga ari icyaha inzoga ikoresha byinshi kandi inzoga iba irimo ibisindisha imana rero ntabwo ishaka abantu banywa inzoga iyo uri uwayiragucyaha ikakubwira ngo reka inzoga iyo wanze kumva mu gihe cya yesu ntabwo banywaga ka muvinyo ntabwo banywaga inzoga yari yaratubuye ahubwo banywaga imitobe mitobe ntabwo isindisha ntabwo isindisha na fanta wayinywa cyangwa ukanywa ji cyangwa ukanywa amazi nimba uzi ko nimfata amacupa atatu ndasinda ariko nimfata kamwe ndamera neza
Naho ni cha? Ni cha ntago Imana ibyemera hari igihe kubwira ngo yireke iyo utayiretse ngo yumvire Imana ukora umukozi w'Imana ngo arambaye nabi ngo bajya batubwira ngo nibanze dutabare icyo gihe mba narangije umurimo wanjye yasinyiye izajya kumpunga ikavivura ikareba ibyo nakoze wewe ubwawe uzazibarane nawe wewe ibyaha ujya ukora ni ibihe ibyaha njya nkora wewe icyaha njya nkora ni uko ntatanga mesaje zayo uko bikwiye njyewe navunitse akaguru hanyuma ngendesha inkoni icyo gihe abantu bakambwira ngo narasaze ngo nabanje kwicara hasi ngakira aka kaguru navunitse nagombaga gushyirwaho sima ariko irambwira ngo ni inkore niyo izakavura nta muti wemerewe kujya ku mubiri ibinyarwanda ntabwo imiti ibyemera irambwira ngo bashyizeho sima ntabwo nzashobora kuyikorera irambwira ngo nifate inkoni abantu benshi barabizi nagendaga n'inkoni ariko yarakavuye ntabwo karakira neza ariko inkoni yambwiye ko nzayibika kandi narayibitse ndakomeje mu murimo none icyaha ni ikihe ngaho icyaha aho ngaho ni uko nagera mu nzira ngacika intege nkavuga ngo ndananiwe nkavuga ngo mesaje uyu munsi imana ari gutanga eshanu ni ukuvuga ngo wenda nta nzima ndatashye nkicara ngo ndananiwe none urwaye ntabwo ushobora gukoresha imiti ntabwo bishoboka ntabwo ushobora kujya kwa muganga kwa muganga najya ari uko yanyemereye kuko muganga mukuru ni Yesu ubanza kuvugana n'Imana ubanza ikakubwira niba wemerewe kujyayo ushobora kujyana amafaranga yose ukayakoresha atari Imana yakoherejeyo Imana iratuvura kandi noneho irakuyobora niba uri umukozi wayo wemera kuyoborwa nayo niba ukubwiye ngo ntabwo ujya kwa muganga nzakwivurira urarindira ikakuvura niba ugiye kwa muganga utakubwiye amafaranga urayivurisha ukavayo udakize wasenga ikakubwira ati wagiye utumvise utanyumvise ni muganga mukuru ufite umugabo nta mugabo ufite ndi umuseribateri imyaka ufite kugaragara nk'umuntu ukuze narindiriye imana ariko hari igihe gikwiye yagenye izankorera ubukwe nubwo n'umupanga ubu ngubu ufite imyaka ingahe mama ufite imyaka 47 47 se uzashaka ryari igihe ntabwo ndasaza igihe imana izayitangira nibwo nzakora ubukwe ese wifuza umugabo umeze gute umugabo imana iramuzi wewe imana ifasha uwifashije ibyifuzo byawe ni ibihe ku mugore imana yanjye irabizi nuko twebwe dusenga ntabwo yemerewe gutanga amakuru yose kuri televiziyo kuko wowe ufite umudamu sibyo njyewe mfite uwo nifuza muri iki nibyo n'imana yanjye tugomba kubivugana kandi uwo nayisabye iramuzi uzazana iramuzi bitewe n'ibyo nayibwiye n'ibyanjye ahubwo icyo gihe nikigera mwese muzakibona bivuga uti mpamvu ko wa wundi wasabye imana ni uriya ese wowe ntabwo ujya wihereza gahunda yo gushakisha umugabo wifuza ntabwo bishoboka twebwe turi abakozi bayo imana izi ibyo dukeneye kandi ibyo ishaka kutugirira ni ibyiza si ibibi yo ubwayo urategereza ukagera kuri ya imyaka ya menopause udashobora kubyara aha ngaha gusa bizaba bibabaje cyane mama wanjye ushobora gushaka uri umwana uzi ko uzabyara wagerayo urubyaro ukarubura ushobora no gushaka ukuza imana niyo itanga urubyaro ntabwo ari umwana w'umuntu urutanga na Sara yarabyaye afite imyaka myinshi ntabwo imbere y'imana hari urwitwazo ruhari ufite abana bangahe ntabwo ufite urifuza abana bangahe imana niyo ibizi ntabwo twebwe imana ibizi abo uzabyara kandi ntibanga kuri wowe n'imana yawe mama tukwiye kugushakira umugabo oya imana irabizi uzanzanira igihe kizagera kandi ndabizi ko igihe nikigera buri umwe wese azabibona uko nca kuri televiziyo tivani ngaca kuri iyi yanyu mvuga ubutumwa igihe kizagera umwana niba umugabo nanone nzacaho mubereka mvuge nti nguyu w'imana reka tuguhe umwanya w'iminota ingahe utanga ubutumwa kuri aba bantu isi yose irimo kubikurikirana ako kanya murakoze cyane icya mbere nabwira abanyarwanda nibasenge bakiranuke bave mu byaha abari mu busambanyi nibabuvemo abari mu nzoga nibazivemo amahane bayareke bakiranuke mu baturanyi abamama n'abapapa muganduke mu ngo zanyu mutange serivisi nziza mu bana aho mukorera mutange serivisi nziza kandi mu madini mukiranuke abakozi b'imana imana yahaye umurimo bakaba baracitse intege nibasenge basaba imana imbaraga bagaruke mu murimo abavuga utavuze nabo nibarekeraho abantu bihaye umurimo
abakozi b'Imana bajya gusengera abantu bakabasaba amafaranga ntibagarukiraho imbere y'Imana nta rwitwazo ugomba kuyikorera ugenda n'amaguru ikabibona ko warushye ejo ukazaguha imodoka cyangwa ikazaguha n'itike bareke kwirwanirira igihe kirageze yafunze isengero izana indwara y'icyorezo kugira ngo ipime abantu mu madini nta gufasha kwari kurimo nta serivisi nziza batangaga niyo yizaniye ingufuri ifunga isengero abana b'abantu barafunguye ntabwo ari Imana yari yagafungura nta rusengero rutajya nk'abana bibaho nta rusengero rutajya abasaza n'abakecuru bibaho nta kugenda ngo wakererewe ngo wesubire inyuma Imana rero yari yaranduye ibyaha byacu aho tuba hose izana umunyafu abana b'abantu nibo bayise korona iratubwira ngo igiye kuzana agapfukamunwa ihere mu bihugu bikomeye iyo tukangara turi abakene mwari kujya burira indege bakavuga ngo nimusubire inyuma kubera bakavuga ati muri mwanda baba abantu b'abakene ariko ahereye mu bihugu bikomeye icyorezo yakivanye mu bihugu bikomeye igenda ikimanura kurinda ikigero iwacu ikidusaba ni ugusenga tugakiranuka ubaho bugere insengero zigiye gufunguka mwinjire mu nsengero musenge musabe Imana imbabazi mwatire ibyaha hanyuma musenge mukiranuke muzicara mu nsengero muri abantu benshi agapfukamunwa kagiye kuvaho mumuhahe mushyire ibyo guteka mu rugo Imana igiye gufungura ubukwe abantu bakora ubukwe noneho batora abantu benshi bizaterwa n'umufuka wawe uko ungana nawe uzashobora kwakira nyuma yaho muzaba mwarahashye muri icyo gihe kuko bizaba ubwo bw'abantu benshi muzavamo amazi menshi mushyire mu rugo nyuma yaho murasubira muri guma mu rugo umuntu utaravomye umuntu utarahashye umuntu utarimo gusenga uraje wicwa n'inzara n'inyota nimusenge kandi musabe Imana imbaraga kuko ibihe tugiye kwinjiramo birakomeye buri umwe wese izamuhembera aho izamusanga muri guma mu rugo nta muntu n'umwe uzemererwa gusohoka uhereye mu buyobozi aho hose izashyiraho ingufuri kugera kuri butike nta muntu n'umwe uzaba wemerewe gusohoka n'abana b'abanyeshuri bazaba bari muri guma mu rugo uwo ari we wese ni muri guma mu rugo noneho n'umwe uzarenga urugi nta rwitwazo ruhari nta kazi gahari mwese muzamurira guma mu rugo ari kuvuga ko bigaragara ko ni ibintu byarabaye ufite egisipiriyensi kubera ko ari ibintu warirebeye mu maso mu bintu utigeze ubona guma mu rugo ya mbere nakubwiye ibyo Imana yankoresheje niyo ya kabiri narayivuze n'iyo ya gatatu ndayivuze iya gatatu se iba iyo ngiyo igiye kuza iriya byari ikimenyetso cyo kubereka ko hari guma mu rugo ikomeye izaza biraje ubu ngubu turimo ibyo ntaho bihuriye ingamba zifatwe neza Imana abaye yarabakingiye kandi abizarindira abazi muntu utarimo gusenga ngo ukiranuke iraje ibaranye nawe mama urakoze cyane ubu ngubu ugiye guhemba abayikoreye abayubashye igihe no guhana nimuhembe mukiranuke kandi umuntu uzarenga urugi muri guma mu rugo harasigara akazi k'abasirikare hasigara k'abapolisi mu muhanda kuko bashinzwe umutekano umuntu uzarenga urugi noneho bazagufatira igiti n'ukubitwa kabiri ntuzavuga ngo inzara irakwishe imana yabwiye guhaha hakiri kare ibabwira gusenga mu gakiranuka abaye urabazi yabashyizeho ikimenyetso niba utarimo gusenga ngo ukiranuke uzanye umunyafu so numva karembe bajya igikondo bajya igikondo none numva igikondo yagutumye he ahandi ubwo ndarara aho ngaho ndaparikira aho ngaho iziba zisigaye nizongera ejo nzazijyana hano uba warakwandise mama njyewe ndaza aho ushaka ingorane ukunze guhura nazo iyo wabuze aho kurara amasaha nijoro ni izihe ntazo ndahura nazo kuko iyo nsengera umurege iranyobora barakwakira bakaguhereza igitanda ukirara baranyakira kuko bamwe ntabwo ugize kurara ku muhanda naraye ku kagari n'ibintu ariko umwana yari yambwiye ngo ndaharara naraye muri karitsiye n'ibintu imana ikuraza aho ishaka ushobora no kukubwira ukajya mu ishyamba ukahara kandi ntugire icyo ubika hakurindira ushobora no kukubwira ukarara aha mu muhanda uhicaye wenyine kandi kakurindira ukwiye kuri ku ishaka murakoze cyane mama wawe murakoze nawe yego ko barimo guca na Big Town TV comment zanyu ziremewe nyuma y'iki kiganiro this is Big Town TV umuntu ushaka kukuvugisha nimero zawe za telefoni ni kangahe ni 0 7 15 53 987 nitwa Ayinkamye Monique zisubiremo 0 7 15 53 987
muratubwira uko mubyumva uyu mama nibyo avuga abantu benshi ba bamufata ukunda ariko wewe nawe afite ibyo avuga so it's up to you wowe urimo kwicana Big Town TV until next time ciao ciao